Iyi demokarasi yo mu isi ya none nicyo gitugu cyabayeho mu mateka ya muntu. Buriya amashyaka n'udutsiko tw'abahezanguni tugambirira gukandamiza rubanda no kubayoboza igitugu nyuma yo kubacengezamo ingengabitekerezo mbi. Aya mujye muyatinya rwose. Nta muntu n'umwe ugomba gushyiriraho amategeko rubanda. Ubwo yaba ari nde? Yabihawe nande? Uburenganzira bwo kuvuga icyo umuntu ashaka ni uburenganzira karemano, n'iyo abantu ubwabo baba bahisemo kwigira ntibindeba mu kugaragaza icyo batekereza. Erega kapitalisme na communisme ni imirongo y'ubukungu itagomba gukurikirwa n'ikindi gihugu kitari icyabiremye. Nta kapitalisme nta communisme, byose birafutamye ku bindi bihugu. Tweho rero tugomba natwe kwiremera inzira zacu mu bukungu bwacu. Iyi igomba kuba Third International Theory mu gihugu cyacu cya Great Socialist People's Libyan Arab Jamahiriya. Ayo namwe mu magambo agaragara mu gitabo cyanditswe na nyir'ubwite Muammar Gaddafi cyangwa Colonel Gaddafi, Intwari Gaddafi, Umucunguzi Gaddafi n'andi mazina menshi. Ni igitabo bamwe bise Mein Kampf cya Adolf Hitler, abandi bavuze ko ari igitabo Little Red Book cya Mao Zedong, naho BBC yo ngo ni Communism Manifesto cya Karl Marx na Engels. Hari n'abemeza ko iki gitabo aricyo cya mbere cy'umutegetsi wa Afurika kirimo ukuri kose umunyafurika wese yagenderaho kikamuha ubudasa hose ku isi. Ni igitabo Green Book cya Muammar Gaddafi. Iki gitabo cyihariye ubuhanga n'amabanga mu nguni zose z'imitekerereze, ubukungu, imibanire, amategeko, imyemerere n'inyifato za nyazo ku munyagihugu wa nyawe. Ni igitabo cyahuye n'isanganya rikomeye ryo gukorerwa jenoside, dore ko nyuma y'uko nyiracyo yicurwa agashinyaguro n'akarengane kashavuje bene Gakara, igitabo cye nacyo bakigiyeho bagishumika bishuka ko bari kugishushubikanya ngo gishanguke buheriheri cyangwa nka Nyomberi wazimiye buzimu. Gusa ibyo ntibyajimije imizindaro yacyo, dore ko ubu tuganira nshigatiye iki gitabo mu biganza. Bavandimwe Banyarwanda, Abanyafurika, namwe impirimbanyi z'ibitekerezo bisayidira uyu mugabane waduhaye icumbi ku buntu, nimwicare mukoza akaziga maze mu kanya tuze tubumbure iki gitabo, nuko dusangira ubumenyi n'uburambe bipfuritse rwagati mu mirongo yacyo. Reka ntituze gusoma gusa ngo birangire, ahubwo tuze gusandaguza inyuguti ku yindi maze tujonjoremo ibitekerezo byadusigira ibyigisho n'ibyiza byinshi bibyajya mu gitabo nk'iki cyanditswe n'uwo benshi bahamya ko ari umugabo utarakanje amanjwe ngo ajujurire mu bishigo, arya indimi mu gutamura umucyo w'igihu cy'akarengane cyari kibuditse kikinabuditse kuri mama wawe ari we wanjye Afurika. Green Book. Green Book ni igitabo cy'icyatsi cy'impapuro 110 gusa. Iki gitabo cyanditswe mu buryo bworoshye kandi butomoye ku musomyi wese ufite akanunu ka politiki. Ni igitabo kitarondora, dore ko muri izo mpapuro 110 usangamo ibice 28 byose. Buri gice kigaruka kuri imwe mu ngingo irebana n'ubutegetsi cyangwa indi mibereho y'igihugu n'abanyagihugu mu buryo buhinnye, ariko butanga ishusho yumvikana mu buryo uwo ari we wese yakwisobanurira. Ni mu nyemerere rero tubumbura urupapuro rwa mbere maze dutangire gusoma. Ku rupapuro rwa mbere umunyaribya Muammar Gaddafi akubita yangura aganisha ku kibazo gikomeye mu buzima bwose bw'igihugu n'imitegekere yacyo. Ati ni ubuhe bwoko bw'ubutegetsi bubereye rubanda muri iyi si igezweho? Aha yanditse ko kumenya ubwoko bw'ubutegetsi bubereye sosiyete ari ryo shingiro ry'imibereho myiza y'amahoro no kumvikana kwayo. Gaddafi yemeza ko amakimbirane yose aba mu gihugu ashingira ku bwoko bubi bw'ubutegetsi buyoboye sosiyete. Aterega burya n'amakimbirane yo mu miryango rwagati ashingiye ku kibazo cyo kudakemura imitegekere. Kuri iyi ngingo y'ubwoko bw'imitegekere, Gaddafi yikomye ananenga ubwoko bugezweho bw'imitegekere bwitwa demokarasi. Uyu mugabo ntiyatinye no kwita demokarasi ubutegetsi bw'igitugu. Muammar Gaddafi ati ikintu gituma sosiyete zihora mu myiryane n'intambara zidashira ni uko bagira icyo bita igisubizo cy'ikibazo nagarutseho cy'imiyoborere, nuko bakiha igisubizo cy'ukuri ngo ni demokarasi. Ubu nibwo bwoko bw'ubutegetsi bw'igitugu bugezweho. Ati baze nawe ubutegetsi ngo umuntu agera ku butegetsi mu matora y'amayeri, yaba yitwa y'ishyaka, itsinda ry'abantu cyangwa we ku giti cye. Nyamara uyu ngo akaba yatowe na 51% by'abatuye mu gihugu, maze akemeza ko agiye kuba umuyobozi w'abaturage bose. Ubwo noneho 49 by'abatamutoye bazaba bande? Ubwo nyine bazaba bagiye gushyirirwaho ubutegetsi bw'igitugu batazi. Iyi ni demokarasi y'amafuti mu isura y'igitugu kigezweho cyitwa demokarasi. Mu bitekerezo by'uyu mugabo yemeza ko ubutegetsi bubereye rubanda ari direct democracy, ubwoko bwa demokarasi idasanzwe iha rubanda ijambo ry'ibanze mu gufata ibyemezo no kugira icyo gukorwa mu myanzuro n'imirongo idasanzwe ya politiki. Gaddafi yakomeje no mu gika cya kabiri anenga bikomeye icyo twese tuzi nk'inteko ishinga amategeko igizwe n'abahagarariye banavugira rubanda, parliament.
Ashize amanga yavuze ko rwose abiyita abahagarariye rubanda ngo muri demokarasi ya none ari imburamukuru yafashe nk'urutirigongo rwa demokarasi ifutamye. Ati inteko ishinga amategeko ntihagarariye abaturage. Rwose iki si igisubizo cyiza mu gushaka igisubizo cy'ubwoko bw'imiyoborere iboneye. Kadafi yagerageje guhuza demokarasi ya nyayo n'inteko ivugira rubanda ari inteko ishinga amategeko asanga bidahura. Ati mundorere namwe, none ko demokarasi ivuga ubutegetsi bw'abaturage ivuga ubutegetsi bubahagarariye, rwose kubaho kw'abavugira abaturage bivuze gukumirirwa kwabo. Erega demokarasi ya nyayo ivuga uruhare rw'ako kanya rw'umuturage, ntago ari abajya kumuhagararira. Muri iki gihe uyu mugabo yibasiye iki gice cy'ubutegetsi biratinda. Hari aho yibaza aho abantu barebaga igihe bazanirwaga iki kintu yise imburamumaro, gusa akavuga ko bapfutswe utuntu mu maso n'abahanga mu gihe n'abantu ubwabo bari bakiri mu bujiji. Ku rupapuro rwa 11 ati abahanga b'abafilozofe, abanditsi n'abanyabitekerezo nibo bamamaje inteko ihagarariye abaturage mu gihe abaturage batageraga gutekereza bayobowe butama n'umwami, umutware cyangwa undi wabigaruriye. Asoza iki gika avuga ko kuva isi ibayeho ingoma z'igitugu zabayeho mu gihe hariho inteko ishinga amategeko. Muri make mu byiyumviro bya Kadafi ntiyumva ukuntu umuntu yahagararira mugenzi we batanganye imyaka, ubutunzi, yewe batanaziranye cyangwa ngo babe hari aho bahuriye mu buzima bwabo. Yemeje kuko ariko kuryamirwa no kujishwa kwabayeho mu mateka ya muntu. Ngiyi impamvu yavuze ko ubwo buryarya n'ubucabiranye butazabarizwa mu gihugu cye. Ati igihugu cya Libya nicyo kigomba kugira demokarasi isumba izindi ku isi. Aha nakumenyesha ko ariho havuye imvugo yakwirakwiriye yavuzwe na Kadafi igira iti Libya nicyo gihugu gifite demokarasi kurusha ahandi hasigaye. Cyakoze cy'ubushakashatsi buracyakorwa ngo bimenywe neza niba ubutegetsi bwa Jamahiriya ya Kadafi bwakwitwa demokarasi cyangwa ikindi kintu yenda cyashakirwa indi nyito. Muri iki gitabo ntago Kadafi yikoma ibyo gusa, kuko mu gice cya 3 naho yaje yandika ku cyo twese tuzi nk'amashyaka parties. Mu buryo bw'iryo atari yiminwa yahamije ko ishingwa ry'amashyaka ya politike abifata nko gushinga imitwe y'ibyihebe n'abaheza nguni mu gihugu. Ati muzarebe ukuntu amashyaka ashingwa ashingiye ku bantu bahujwe n'amateka, umuco, idini n'indi myumvire ibahuza, maze bagaharanira gucengeza amatwara n'ingengabitekerezo byabo muri rubanda, bashaka kubereka ko baharanira inyungu zabo kandi bagambiriye ko agatsiko kabo kanyamuke kagera ku butegetsi gusa, maze bagatangira gutsikamira igice kinini gisigaye babeshye. Kadafi avuga ko noneho bibi cyago iyo habayeho amashyaka menshi. Ati kuvuka ko amashyaka menshi bikurura guhangana kudashira, buri wese yifuza kugera ku butegetsi ntihagire n'umwe ugambirira icyagirira rubanda umumaro. Yashimangiye ko gushinga amashyaka ari ugukurura amacakubiri muri rubanda, akemeza ko ishyaka ryonyine riba hari igihugu. Yemeje ko ishyaka ari ikindi gitugu nacyo cyungirije demokarasi ifutamye n'ingirwa ishinga amategeko. Niko bivuga. Asoza iyi ngingo ahamya ko ishyaka ntaho waritandukanyiriza n'ubwoba, kuko ngo kubona amoko ahangana ntaho bitandukanye no guhangana kw'amashyaka, ndetse ngo n'ingaruka ziba zimeze nk'abana b'impanga. Kadafi mu gukomeza kujora imiyoborere n'imitegekere ya noneho yakomeje ku cyo tuzi nk'ibyiciro by'ubudehe. Ibyiciro by'ubudehe nabyo uyu mugabo arabyikoma cyane, ndetse akabishyira mu gatebo kamwe n'amashyaka. We ntabwo yumva ukuntu mu bantu basangiye igihugu bacibwamo ibice ngo wobarizwa aha uyabarizwa hariya. Kuvuga ko abantu ubwabo batandukanyijwe n'ubutunzi, idini, umuco n'ibindi ngo birahagije, ngo naho kubazanira ibyiciro by'ubudehe ni ukubateza umwiryane, bamwe bakareba n'aba bari mu cyiciro kitari icyabo nyine nk'uko abarwanashyaka babigira. Muri rusange Kadafi ahakana yeruye kuzana ibyiciro by'ubudehe, akanzura kuri iyi ngingo avuga ko kugambirira kuzana ituze muri rubanda no kubayobora neza maze ukagambirira kubazanamo amacakubiri ngo ni ibyiciro by'ubudehe ngo ni uguta umwanya. Ati gukomeza ibikorwa nk'ibi ni uguta umwanya no gucangacanga abaturage. Uyu mugabo ntiyahagararira aho mu kwikoma ibitekerezo abandi basanzwe bafata nk'imirongo migari igezweho yo kubahwa no gukurikizwa na buri wese. Ubwo utabisubiyemo mu buryo bwagenwe akitwa umunyagitugu utegekesha inkoni y'icyuma. Nk'ubwo mu gace gakurikiraho yise plebiscite yafashe ibitwita amatora ya referendum akorwa na rubanda bemeza amwe mu mategeko cyangwa imyanzuro igiye gufatwa irebana n'ubuzima rusange, maze abihindura zero kandi abibonera ibisobanuro bifite ishingiro mu buryo bwumvikana. Ubundi muri referendum umuntu atora yego cyangwa hoya, nta kindi kiyongeraho nk'igisobanuro. Kadafi yavuze ko ari bwo bujura n'ubucabiranya byibasira demokarasi y'umwimerere, akavuga ko ari bwo buryo bwo gucecekesha rubanda mu cyayenge ubabwira ngo muvuge yego cyangwa hoya. Atabo batora yego cyangwa hoya ntago baba mu by'ukuri batanze ibitekerezo byabo, ahubwo baba bacecekeshejwe n'inyito igezweho yitwa demokarasi, kuko nyine nta kindi bemererwa kuvuga kitari yego cyangwa hoya. Iyi systeme niyikandamiza n'igitugu.
ubundi abatoye hoya baba bagomba gutanga ibisobanuro byabo bisesuye by'impamvu batatoye yego, naho abatoye yego nabo bagasobanura impamvu batatoye hoya. Kadafi yemeza ko amatora nk'aya ari uguta umwanya n'ubutunzi, rubanda rushukwa mu buryo bwose n'ubundi birangira nta musaruro bitanga ngo amahoro n'ituze muri rubanda asagambe. Agahamya ko ibi by'amatora ari amacenga n'ubujura by'amashyaka cyangwa udutsiko tw'abantu n'ubundi bashukashuka abaturage batazi n'ibijya mbere maze bakabahundagazaho amajwi bikarangira ibintu bizambye mu gihugu. Kadafi asoza iyi ngingo avuga ko iki gitabo cye cya Green Book icyo kigambiriye kwerekana uburyo bwa nyabwo abaturage banyuramo bakihambura igitugu maze bakinjira muri demokarasi y'ikivuge. Ati Green Book itanga ibisubizo by'imitegekere kandi igaha rubanda inzira ya nyayo yo kunyuramo bava mu bihe byo gukandamizwa bagana muri demokarasi yuzuye. Uyu mugabo nyuma yo kwikoma anakoma mu jisho ibitekerezo n'amategeko agizwe n'imirongo migari agenga politike ya noneho yahingutse ku ngingo yemeje ko ari cyo gisubizo hafi y'icyita rusange ku bibazo byose bya politiki n'imitegekere ibogamye twagarutseho hejuru. Iyi ngingo ivugutura umuti urambye ku ngingo hafi ya zose z'ubuzima rusange bw'igihugu. Muammar Gaddafi mu ngingo ya 6 y'iki gitabo cyuhereye ku rupapuro rwa 23 kugeza ku rwa 26 mu cyasemuwe mu Cyongereza nka Popular Conferences and People's Committee, yaje yemeza ko ikintu cyonyine cyatuma rubanda babona demokarasi yuzuye ari ukubahuriza hamwe maze bakajya bakoreshwa imihuro mu matsinda bahuriramo bagatanga ibitekerezo ku ngingo zose zirebana n'igihugu. Ibi bigakorwa bajya impaka kuri izo ngingo uhereye mu nzego zo hasi bikazamuka kugeza ku nama rusange. Ibi bigahita biha leta inshingano zo gukurikirana ibyavuye muri izo mpaka n'imyanzuro rusange yemejwe. Iyo myanzuro igahita ibitegeko hatabayeho abajya kuyongeramo utundi tuntu ngo barayigorora mu buryo ubwo aribwo bwose. Aha nakwibutsa ko uburyo nk'ubu bwakoreshwaga mu gihugu cy'Ubugireki mu gace ka Athens ubwo demokarasi tuzi ubu yavukaga. Hari mu kinyejana cya 6 mbere ya Yesu ubwo Bwana Cranston yadukanaga uburyo bwo guha ijambo abanya-Athens bose maze mbere yo gufata icyemezo icyo ari cyo cyose abanyagihugu bose ariko bakwije imyaka bagatumirwa maze bakabanza kujya impaka banasobanukirwa ikigiye gukorwa, nuko hagakurikiraho gutorera umwanzuro. Ikindi nakumenyesha nuko kuri iyi si ya rurema mu bihugu 195 byose byemewe nta na kimwe gifite demokarasi nk'iyi ya Cranston's. Ntacyo yewe na bya bindi biyigisha abandi ubishyize ku munzani ubigereranyije naho babikopeye mu Bugireki usanga byagira 40%. Kadafi we rero yahamije neza ko ubutegetsi budaha ijambo umuturage mu buryo yagarutseho hejuru ngo ubwo butegetsi nta gushidikanya niba bufite demokarasi ari yo yose. Ati ubutegetsi ubwo ari bwo bwose buryo kubiri n'ubu buryo bw'inama rusange nta demokarasi buba bufite. Niyo mpamvu ubutegetsi bwo mu isi ya none hafi ya bwose buzakomeza kuba atari ubwa demokarasi mu gihe baba badashinze imizi kuri ubu buryo. Yakomeje yandika ko guha ijambo risesuye rubanda mu bibakorerwa ari ryo herezo ryo kugera kuri demokarasi. Anahamya ko ibi bituma ubwenge n'imitekerereze muri rubanda bitumbagira kandi nabo bakagira icyizere ku buryo kubaryamira cyangwa kubazanaho igitugu byakugora mu gihe basobanukiye ko bafite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo mu bibakorerwa. Aha kandi ngo abayobozi baba bagomba kwicara nabo bakigira ku mpaka nk'izi kuko ngo abenshi baba basanzwe bafite ubumenyi buciriritse ku ngingo nyinshi, mu gihe hirya muri rubanda haba harimo inararibonye z'ubumenyi buhambaye kandi butakwegerezwa n'abo biyita abayobozi. Ubwo nasomaga iki gitekerezo cya Kadafi nasanze atari we wenyine wemeza ko impaka zishingiye ku myanzuro n'amategeko agenga rubanda zigira umusingi mu iterambere n'ituze. Kuko njye ubwanjye nabihamirijwe na Dr. Rena Schmid wigisha amasomo y'amateka y'isirimuka rya muntu ndetse na politike muri kaminuza y'u Rwanda. Ibi yabikomoje ubwo namubazaga nshyenga ntese ubona ari iki kidindiza iterambere rya Afurika. Niko kumbwira ko imbogamizi yiboneye ari uko abaturage batajya impaka ku ngingo za politike, amateka, amategeko n'ibindi byatanga umusaruro kuri leta mu kumenya ibyifuzo byabo ku ngingo z'ubuzima bw'igihugu. Kadafi asoza kuri iyi ngingo avuga ko hatagomba kugira uwifashisha imihuro ya rubanda maze akabibyazamo nka biriya by'inteko ishinga amategeko ngo zivugira rubanda kuko ngo nazo zicara zikajya impaka ku myanzuro n'amategeko by'igihugu. Iba byamaganira kuravuga ko bitagomba gukorwa mu buryo hatorwa ugira undi mu nama cyangwa ngo ahaguruka avuge mu izina ry'abandi. Cyakoze ubona yemera ko hagomba gushyirwaho komite zajya zitunganya zinashyira ku murongo imigendekere y'ibikorwa nk'ibyo. Mu gitabo Green Book cya Kadafi yongeye kuzanamo indi ngingo yavugisha abagisomye bose. Abo mu bihugu by'i Burayi na Amerika bamwifatiye ku gahanga ndetse yewe n'ingingo yo kumurwanya yagirana isano n'iyo ngingo n'ubundi tugiye kugarukaho. Mu ngingo ya 7 muri iki gitabo Kadafi yaje yibaza ngo ese ninde ushyiraho amategeko ya rubanda? Amategeko yahise
agenga nde mu buryo bumeze gute? Aha Kadafi yahaye nkwene nicyo twese tuzi nk'itegeko nshinga, constitution. Itegeko riruta ayandi mu gihugu kandi rikubahana buri wese kuko unyuranyije naryo aba asa nk'uhemukiye rubanda. Muri iki gice cyiswe Law of Society, Kadafi yavuze ko bitangaje bikanatera agahinda kubona hari itsinda ry'abantu bashyirwaho ngo nabo bashyirireho rubanda amategeko abagenga. Yemeje ko rwose ibi nta demokarasi birimo. Ati biragayitse kubona amategeko agenga sosiyete ya benshi ashyirwaho n'umuntu umwe cyangwa itsinda ry'abantu. Aha aribaza ati ese ayo mategeko aba ari amategeko agenga sosiyete cyangwa aba ari amategeko agenga umuntu? Ati cyangwa se aba ari amategeko agenga ku gatsinda k'abantu? Uyu mugabo avuga ko ibi byitwa itegeko nshinga rishyirwaho n'abiyita abahanga mu mategeko aricyo gitugu gihatse ibindi, kuko ngo haba handitsemo imirongo itegeka umuturage gukora ikintu kiriya ku ngufu. Kadafi ahamya ko abantu bose bangana, ko nta n'umwe icyo yaba yitwaje cyose wabasha kugira ububasha bwo gushyiriraho amategeko agenga mugenzi we. Ati ubwo yaba ari nde? Abihawe nande? Ahishura ko ibi bikorwa byo kuzana amategeko ngo agenga rubanda ari ibikorwa byashatse kunyunyuza abandi maze bagashyiraho imiyoboro ituma babikora mu mahoro. Kadafi yanzuye ko rero amategeko ya nyayo atari aya ngaya yashyirwaho na muntu. Ati amategeko yeruye ni amategeko ashingiye ku muco, imigenzo n'idini. Aya niyo mategeko kamere atajejinganya ngo abogame, kuko abenshi tuza tuyasanga tukaba rero dutegetswe kuyakurikiza, kuko nta mugenzi wacu yashyiraho agambiriye kudutsikamira. Ugerageje gusesengura iyi ngingo wakwemeza ko uyu mugabo yari ashyigikiye yeruye itegeko rya Shiriya. Ni itegeko rigenga Abayisilamu. Iri rifite inkomoko mu gitabo baziririza kizwi nka Quran ndetse no mu myemerere ya Hadith, ingingo zemeranyijweho zo kugenderwaho n'Abayisilamu bose. Uyu mugabo yakurikijeho indi ngingo ikunda kugonganisha abanyapolitiki. Ni ingingo igira iti ninde ugenzura imikorere ya sosiyete? Aha nawe ushobora kwibaza utese ninde utegeka nyabyo? Ninde utegeka sosiyete? Ninde uyobora abaturage? Twese tuzi ko ari leta. Ubwo gusobanukirwa na leta icyo ari cyo nacyo kikaba ikindi gitekerezo giteza amahane mu mitwe ya benshi. Gusa mu buryo bworoshye twaba twemeje ko leta ari bariya abayobozi mubona bayoboye igihugu, uretse ko mu by'ukuri atari bo. Ubwo iyi izaba indi ngingo tuzagaruka mu bindi biganiro. Muammar Kadafi yavuze ko nta muntu n'umwe ufite ububasha bwo kwemeza icyo sosiyete igomba gukora atari sosiyete ubwayo. Ibyo ngo iyo bibaye haba habayeho igitugu. Aha yavuze ko rubanda rwigenzura binyuze muri ya matsinda n'ihuriro z'inama zifatirwamo imyanzuro ubwabo bishakira uko zaba ikiraro bambukaho bagana aho bashaka. Ati biba igitugu iyo umuntu cyangwa itsinda ry'abantu bihaye inshingano yo kugenzura amategeko agenga sosiyete. Sosiyete niyo ubwayo yigenzura binyuze mu mahuriro rusange bikingiye mu gushyiraho amategeko. Kadafi avuga ko nk'uko nta muntu ugomba gushyiriraho undi amategeko, ni nayo mpamvu nta muntu wundi wemereye kugenzura uko amategeko yashyizwe mu bikorwa atari nyiri kuyashyiraho ari we sosiyete. Uyu mugabo noneho mu ngingo ikurikiraho yabaye n'ubiba ingengabitekerezo yo kwigumura no kurwanya leta mu gihe inyuranyije n'amahame abarengera. Ahakoresha ijambo rikomeye ryo kurwana no kwigumura no guhita banga amategeko ako kanya, maze ahubwo bagahita batangiza impinduramatwara igomba gusiga basenya icyo gitugu. Aha noneho asa n'uwivuguruza akavuga ko rubanda rwose rutabasha kugendera rimwe ngo rukore impinduramatwara nk'uko ku zindi ngingo byemeza. Ati ahubwo abafite imbaraga n'ubushobozi nibo bitangira sosiyete yose maze bakarwanya icyo gitugu kugeza bakirimbuye. Akomeza aburira rubanda ko iyo bitagenzuye babandi biyemeje kubakura kuri iyo ngoyi ngo nabo bazana ikindi gitugu gisumba icyo bari basanzweho. Aha ahita yibaza ati noneho igisubizo cyaba ikihe? Akongera kwisubiza ko igisubizo cyaba ari uko abaturage bahirika ingoma ibatsikamiye ikanabicira amategeko babinyujije muri za nama bakora bihurije hamwe, maze bagahita bafatira rimwe umwanzuro ko bakuyeho leta mu buryo busesuye, nuko bakayisimbuza inama nkuru y'ubutegetsi bwabo. Aha ngo niyo hagira bamwe muri bo bayobora ngo bazaba bazi neza ko ari bamwe muri bo nyine. Ingingo ya nyuma muri iki gice cya mbere cy'igitabo Green Book cya Muammar Kadafi igaruka ku burenganzira nabwo bwavugishije benshi. Uburenganzira bwo kuvuga icyo umuntu ashaka ndetse bufatanye n'uburenganzira itangazamakuru ryihariye muri rubanda. Muri aka gace yise Press, Kadafi yeruye avuga ko umuntu wese afite uburenganzira bwo kuvuga anagaragaza ibitekerezo bye. Akanemeza ko rwose n'uriya uri hasi ushobora no kutabona icyo kuvuga agomba guhabwa umwanya akavuga yego niyo yavuga ibipfuye. Agaruka ku itangazamakuru yavuze ko ariyo ndorerwamo yerekana kwisanzura kw'ibitekerezo. Aterega itangazamakuru mu gisobanuro rivuga ko ari ugutanga ibitekerezo bya sosiyete nta kindi. Avuga ko itangazamakuru rifite ububasha bwo kuvuga icyo rishaka kuko kuricecekesha ari ugufunga iminwa rubanda bose. Yemeza ko umuntu afite uburenganzira bwo kwishingira ikinyamakuru.
asa n'ushyiraho inyunganiramitekerereze yavuze ko umuntu ku giti cye iyo yishingiye igitangazamakuru ubwo gikora mu bitekerezo bye bwite ku buryo nta wabihuza n'ibitekerezo rusange. Ahamya ko itangazamakuru riri muri demokarasi ya nyayo ari rya rindi rubanda bagiramo uruhare ubwabo, leta itaje kubyivangamo ngo ivuge uko bigomba gukorwa. Kuri iyi ngingo Kadafi yanzura ashyigikira uburenganzira bwo gutangaza icyo umuntu ashaka no kuvuga icyo wumva ushaka, atari nka bya bindi bya Idi Amin Dada wigeze kuvuga ati nagusezeranya uburenganzira bwo kuvuga uko ushaka ariko sinagusezeranya ibyakubaho nyuma. Uyu mugabo avuga ko ikintu kiruta ibindi waha umuturage ngo ni ukumureka akanenga anashima. Ati kandi byose biva mu kumuha uburenganzira bwo kuvuga, mureka avuge. Asa n'usoza avuga ko ya nama nkuru y'ubutegetsi igomba kugira inshingano yo kumenya ko abantu bose basaranganyije ibitekerezo, ngo kuko bitagenze gutyo urusha abandi kuvuga no gukoresha itangazamakuru ngo yabayobya ibitekerezo bakaba imbata ze zikurikira buhumyi ibyo yavuze, maze igitugu kigatangiriraho n'ubundi muri bwa burenganzira bwo kuvuga. Dusa n'abapfundikira iki gice cya mbere mu gitabo cya Colonel Muammar Gaddafi Green Book, reka noneho turebe ishusho rusange. Aha nabanza kukumenyesha ko Gaddafi atanditse iki gitabo gusa. Ndaguhamiriza ko ku mpuzandengo iri hejuru Gaddafi yagendeye ku ngingo hafi ya zose ziri muri iki gitabo, kuko yagifataga nk'urumuri rumumurikira ku byo akora byose. Uyu akijya ku butegetsi mu 1969 ntabwo yabaye perezida nk'uko abenshi babizi, kuko yavugaga ko bidashoboka, ahubwo yahisemo kuba umukuru w'akanama k'impinduramatwara muri Libya. Nyuma y'imyaka 6 yari amaze gusohora iki gitabo. Mu mwaka wakurikiyeho w'1977 noneho yahinduye titre gusa n'ubundi ntiyita perezida nk'uko byari bisanzwe mu bindi bihugu bya Afurika. Kuva icyo gihe kugeza apfuye mu 2011, Colonel Muammar Gaddafi yari afite titre yitwa Brother Leader and Guide of Revolution. Nta wundi muntu wigeze agira titre nk'iyi kuri iyi si ya rurema. Ni wumva umuntu avuze ngo Perezida Gaddafi uzamenye ko afite amakuru make kuri iyi ngingo, kuko uyu mugabo nta hantu na hamwe yigeze yakira iyi titre ya perezida. Impamvu nuko mu kwakira iyi titre yari kuba anyuranyije n'amahame ye yo muri iki gitabo Green Book. Ikindi ubuzima bwe bwose yifataga nk'umunyamabanga mukuru w'inama rusange y'abaturage kurusha uko yaba umuyobozi mu izina nka perezida. Uyu mugabo yanashyizeho inama rusange zihagarariye rubanda nk'uko abivuga muri iki gitabo. Ibi si ibisingizo kuko ari inkuru izwi n'abitaye ku mateka cyangwa politike bya Libya. Kuva mu 1977 ntabwo igihugu cya Libya cyari repubulika, ubwami cyangwa izindi nyito nk'izo dusanzwe tuzi muri politike za Afurika cyangwa mu bindi bihugu. Gaddafi rero yadukanye indi nyito yatumye n'abatamwemera bavugira mu matamatama bati nyamara uyu mugabo arakaze. Ubwo igihugu cyakise Great Socialist People's Libyan Arab Jamahiriya, aha ni mu Cyongereza. Ijambo Jamahiriya risobanura igihugu cya rubanda. Abanyamateka n'abandi bashakashatsi bakomeje kwivugira ko igihugu cya Libya ari Jamahiriya. Baba bagaruka no ku butegetsi bwa Gaddafi bakavuga ngo ubutegetsi bwa Jamahiriya. Gaddafi mu gukora ibi yashakaga gukwepana n'ibi byateye bya repubulika cyangwa ngo demokarasi, ngo yenda igihugu cye kibe cyakwitwa Repubulika ya Libya, Democratic Libyan People cyangwa n'amazina mu nyito nk'izo ngizo dusanzwe tuzi, kuko mu nyandiko ye mwiyumviye ko imikorere nk'iya yishinja igitugu mu buryo runaka. Gaddafi rero ntiyagarukiye aho gusa, kuko uretse n'ingingo zijyanye n'imitegekere na za politike z'imiyoborere yanakomeje igitabo cye, noneho yibanda ku bukungu mu nama n'imishinga idasanzwe yatumye ajya gupfa igihugu cye kivugirizwa impundu n'ingoma ku ngingo yo kugira ubukungu buhebuje mu nguni zose. Nk'ubwo yabanje kuvuga ko ibintu byo kubona imishahara y'ikirenga abandi babona imishahara y'urusenda bitazarangwa mu gihugu cye. Yongeye kwandika ko icyo umuntu yinjiza income kigomba kuba kidatandukanye n'icyo undi yinjiza, kuko kureshya mu kwinjiza ari uburenganzira bungana ku bantu babana mu gihugu kimwe. Yemeje anashimangira ko kugira inzu ari itegeko atari uburenganzira. Mu gace yise housing yavuze ko nta muntu ugomba kugira inzu ebyiri, kuko niba ufite inzu yo kubamo maze ugatekereza kugira indi nzu ya kabiri, ngo ubwo ubushaka amayeri yo gukodesha mugenzi wawe indi nzu, maze ubwo ukaba wagira ahubwo n'uruhare rwo kudatuma agira inzu ye bwite. Ibyo byose yabivuze amaze kwigana amapolitike y'ubukungu ya capitalism yewe na communism asa n'uwayitewe utwatsi, maze yadukana indi politiki yamenyekanye ku mwihariko we gusa ku izina rya Third International Theory. Iyi ngengabitekerezo iratangaje cyane, kuko hari ubwo Gaddafi yigeze kuvuga ati bazakora virusi babagurisha imiti maze bashyashyane ngo bari gushakisha igisubizo kandi bagifite. Munyihanganire iki gice cya mbere kuri iki gitabo nkishyizeho akadomo. Niba wakunze iki kiganiro ntuzacikwe n'igice gikurikiraho muri iyi minsi iri imbere, ni ku rubuga Mwarimu Show.
ubwo nzagaruka tureba ingengabitekerezo za Gaddafi mu bukungu duhereye ku gice cya kabiri yise Solution of Economic Problem. Ubwo ni ku rupapuro rushyirwa 39. Tuzareba ko yahaye abantu amazu, uko yagabanyije ubutaka n'ubundi butunzi bw'igihugu ku buryo yagiye gushiramo umwuka umunyaribiya adamaraye nka bya bindi babandi badusezeranya kuzabona muri cya gihugu cyitwa ijuru. Ushobora kuba wibaza utese ko numvishe ngo muri Libiya warashakaga kubakirwa inzu, wabyara ugahembwa na leta, kwiga no guhinga ugafashwa kuwinginga, naho ibyo kurya n'ubuzima bwo guhaga buri wese akabigeraho uko abyifuza, ubwo uyu mugabo yaba yarabigenje ate? Dore ibanga ni Green Book mu kiganiro gitaha yewe. Datangise impano Marius, nawe ushatse niko wanyita. Kumana na Mwarimu Show.